Abakurikirana amakuru yacu kuri channel yacu, mwiriwe neza. N'ubundi tugaruke kuri rya somo ryacu ku bantu bakeneye kwiga Ikigande mu Kinyarwanda. Ubutaha ubwo duheruka kwiga twari turimo tubazanya amakuru mu Kigande mu Kinyarwanda. Noneho tugiye kurebera hamwe ukuntu ushobora kuba watuma umuntu ngo: "Yewe, genda ugenda unsuhurize runaka." Urugero, ugenda unsuhurize Bosco, ko umubwire ko namushakaga. Mu Kigande oba niba wabwiraga umugabo cyangwa umugore, urugero niba urugero kare wari tuvuge wari ugiye utumye nk'umugore cyangwa se umukobwa, cyangwa se urugero ubonye mushiki we arimo agenda, aramubwira: "Ye nyabo, wasiibye otya? Bayinange mbadde njagala Bosco, kati Bosco ngenda mufuna ntya? Ali waka oba aliwa? Kubanga mbadde mwagala." Kaakati aho ngaho uba umubwiye: "Yewe wa mugore we, uraho? Amakuru yawe? Ko nashakaga Bosco se ndamubona nte? Ari mu rugo cyangwa nshobora kuza cyangwa ushobora kumumbwira ko namushakaga cyane?" Uko nguko ubwo ngubwo uba uvuze Urugande mu Kinyarwanda, kubera yuko uriya ushobora kumutuma bikemera mu Rugande, ukamubwira: "Ye nyabo, genda ubuulire Bosco mbadde mwagala." Uze kwibuka neza iki kintu, ukuburira ni ukuvuga ni nk'aho aba akubwiye ngo ugenda umubwire. Urumva, genda uburire Bosco, ubwo aba akubwiye ngo genda ubwire Bosco. Icyo turimo turakigendanamo neza, uze kubitegera amatwi neza, ubashe kubyumva neza, ubashe kubyumva kugira ngo ntihagire na gatoya kaze kukwisobyamo. Urumva, icyo ngicyo nicyo kintu kiri buze kudufasha cyane. Wowe kanda subscribe, dukomeze dukurikirana amagambo yabo, ukomeze gukurikirana amagambo yacu. Murakoze.